reka ngusuze kandi ngwifurize gukomeza kugubwa neza cyane areka mboneraho no komeza kwifuriza kugira ibihe byiza cyane nshuti mukundwa rero nyemera turebere hamwe aya makuru na makuru natwe arimo aratugeraho muri kano kanya ni nkuru iteye agahinda ni nkuru ibabaje ku bantu baje kuba babona imbona nkubone ibyaje kuba byabera hano mu mujyi wa Kigali ku Gisozi ni mujya kumeje kugenda rero bitera abantu benshi ubwoba ndetse abinabatera urujijo inkuru ikomeje kugenda igarukwa ba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda ibabaza abatari bakeya ni none byakomeje kugenda abiga rukwaho cyane n'umugabo waje gutahana indaya ariko ibyaje kumubaho bikaba byabaye agahoma munwa ndetse bikaba byanahaye isomo bamwe mu bagabo bakora ibintu nk'ibi ngibi byo guca abo bashakanye nabo inyuma ugasanga niba yaragiye ahantu runaka ari mu kazi ugasanga acyura indaya buri gihe rero bikaba ari ibintu byaje kuba byabera isomo abandi bagabo bameze nk'uyu mugabo uko nawe byaje kuba byamugendekera bikaba rero ibintu byahamuye abatari bake cyane cyane abaje kuba ababyumva ndetse nababibonye imbona nk'ubundi dore ko ari ibintu bikomeje kugenda abigarukwaho aba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye natwe rero turaje ngo tubagezeho update z'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho cyane nta kindi rero tugusaba turugusaba kudutega amatwi kugira ngo uze kugira ku musozo w'iyi nkuru ubundi uze gusobanukirwa neza iri shyano ryaje kuba ry'abakuru uyu mugabo waje gucyura indaya ndetse n'ibyaje kuba byamuho dore ko byahamuye abatari bakeya tukaba tuje gusangiza rero iyi nkuru nkuko dusanzwe tukugezaho amakuru gatanu kuri gatanu gusa mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye niba ubwa mbere ubanye natwe katukwisabira gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone ubundi ntiwibagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu ane tujye tuyashyiraho ugiye uyabona gatanu kuri gatanu ni ibintu byiza cyane rero reba munsi ya video yawe urabona hano subone cyangwa se subscribe ubundi hakandi ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu ugiye uyakurikirana gatanu kuri gatanu kurashya cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe gukora like ujye hasi muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone aho twakosora kugira ngo tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse n'ubushishozi amakuru yizewe cyane ndetse amakuru y'ukuri nta kindi rero tugusaba kura subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu nkwekazi nkuko twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igarukaho cyane aba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda ni inkuru yakomeje kugenda ishengura imitima y'abatari bakeya ndetse yanahamuye abaje kuba babibona imbona nkubone nibyaje kuba ku mugabo waje gucyura indaya ibyamubayeho rero bikaba ari agahoma munwa kuko bikomeje kugenda abigarukwaho cyane ni ibintu rero biteye ubwoba aho uyu mugabo ngo yaratuye ku Gisozi ariho yakodeshaga asanzwe akora akazi hano mu mujyi wa Kigali tutabashe kuba twamenya ngo akazi yakoraga na kahe ariko amakuru twabashe kuba twamenya nuko ngo yaracumbitse mu mujyi wa Kigali hano ku Gisozi bikaba rero ibintu byakomeje kugenda abigarukwaho uyu mugabo rero nkuko amakuru yakomeje kugenda bitangaza twaje kuba twakura mu baturanyi b'uyu mugabo aho yaracumbitse akaba yaje gutangaza ko uyu mugabo yacyuye indaya nimugoroba nkuko byaje kuba byatangazwa rero n'abaturanyi b'uyu mugabo ngo yacyuye indaya nimugoroba ayizana mu rugo ariko ngo ibyaje kuba byamubaho rero ni ibintu biteye agahinda ndetse binateye ubwoba ari byo tugiye kuba rero twagarukaho muri iyi nkuru ya none kugira ngo uze kubasha kuba wabisobanukirwa ibyo tugusaba rero ni ukudutega amatwi ukageza ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze kubasha gusobanukirwa neza ibyo uyu mugabo yaje kuba yahura nabyo dore ko ari inkuru y'agahoma munwa ari inkuru iteye agahinda ndetse inateye ubwoba dore ko byaje guhahamura bamwe mu baje kuba babibona imbona nkubone gusa nubwo tuvuga ko uyu yari umugabo ariko hakaba hari andi makuru arimo aragenda agarukwaho ko uyu atari umugabo ahubwo bishobora kuba ngo yari umusore
aho bikomeje kugenda rero bitangwaho amakuru agiye atandukanye kuri uyu waje kuba yahura n'uruva gusenya aho yari yacyuye indaya agiye kurara nayo aho yarasanzwe acumbitse hano ku Gisozi avuye mu kazi aho yakoraga hano mu mujyi wa Kigali. Ikaba rero inkuru ikomeje kugenda rero igarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye by'uyu mugabo rero waje kuba yacyura indaya ariko ibyaje kuba byamuhaho bikaba ari agahoma munwa. Uyu bivugwa ko ari umusore abandi bakaba bakomeza bagenda bavuga ko ari umugabo gusa natwe ntituraprecisa ngo tube twamenye ngo ni umugabo cyangwa se ni umusore. Icyangombwa nuko amakuru arimo araturuka hano ku Gisozi twaje gutangarizwa na bamwe mu baturanyi b'uyu umusore cyangwa se b'uyu umugabo nkuko bikomeje kugenda bigaruka akaba atarapuriswa neza uyu niba yari umusore cyangwa se yari umugabo. Bakaba bavuga ko rero ngo yarasanzwe acyura indaya akararana nazo ariko ngo bakaba baje kuba batungurwa n'uburyo ngo yacyuye indaya akihagera ngo yari mu masaha ya saa tatu n'igice za nijoro mu masaha yine n'igice nibwo bagiye kumva bumva arimo arataka atakamba cyane ataka cyane arimo aratabaza ngo baje gutabara bahageze ngo basanga iyi ndaya bari kumwe ngo yasohoye ururimi ariko mu by'ukuri ngo ururimi yari yasohoye ngo rwagaragara goko ari inzoka. Ibirongo bikaba byakuye imitima abari baje gutabara uyu mugabo gusanga nabo bahita basohoka mu nzu birukanga dore ko ngo ahangaha akimara kwinjira hano yakodeshaga ngo ntabwo yari yigeze akinga umuryango ngo yegetseho dore ko ngo akenshi igihe yabaga yaje yasinze ngo yazaga akigekaho umuryango akenshi ngo yararaga adakinze hegetseho nabo rero ngo bakimara kumva atabaje bakaba bahise babyuka bakaza kureba icyabaye bakora ku rugi bakumva ni nk'ibisanzwe nkuko asanzwe azakegekaho yasinze ngo bahita binjira mu nzu nibwo bageze mu nzu rero bageze mu nzu basanga uyu mukobwa ngo yasohoye ururimi ngo yari yasohoye rwari rwabaye inzoka ngo ari nabwo nabo bahise bakubitwa ni nk'uko basohoka hanze birukanka ngo baragenda batabaza n'abandi baraza ngo bahageze basanga umukobwa ntawe uhari ariko ngo batungurwa nuko bakoze ku mugabo basanga yamaze gushiramo umwuka bakimara kubona ko uyu mugabo yamaze kwitaba Imana bakaba bahise bagota aho hantu hose mu rugo rugo kugira ngo bamenye neza aho uyu mukobwa yaba yihishe ariko ngo nabo bakaba babikoze bafite ubwoba barashakisha uyu mukobwa birangira aburiwe irengera ariko mu by'ukuri ngo uyu mugabo yari yamaze kuhasiga ubuzima. Ibi rero bikaba bigomba kubera isomo bamwe mu bagabo bacyura indaya nk'uko abaturanyi b'uyu mugabo baje kubitangariza itangazamakuru. Bikarere ibintu bikomeje kugenda bigarukaho ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Birumvikana rero ko abaturanyi b'uyu mugabo waje kuba yahasiga ubuzima ngo bakaba baje kuhura n'ihungabana bitewe n'uko baje kubona uyu mukobwa ngo yasosoye ururimi mu kanwa ururimi rwe rwahendutse inzoka ndetse yari n'inzoka nini cyane. Birongo bikaba byabateye ubwoba aho bakomeje kugenda bibaza ko uyu atari umukobwa ahubwo ngo yari ari igini cyangwa se yari ishitani yari yacyuye mu rugo. Nguko ngayo rero ibintu bikomeje kugenda bigaruka hano ku Gisozi mu mujyi wa Kigali byaje kuba byaba kuri uyu mugabo ndetse byarangiye anahasize ubuzima. Niba urubwambiro banye natwe rero katukisabire gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe aniho bagirwe gukanda kunzogera kugira ngo amakuru yacu nitujya tuyashyiraho ujye uyabona gatanu kuri gatanu kurashya cyangwa se partage ya kurasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwagiye gukora like ujya hasi no muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane byiza ubishime ndetse n'ibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo twakosora tujye tukugezaho amakuru meza amakuru acukumbaranwe ubushishozi ndetse n'ubuhanga amakuru yizewe cyane. Katugushime rero wabanye natwe wakoze kuba natwe rero umwanya wawe ubuduhaye turawuba wakoze kuba natwe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka.